niyo modoka imuzanye mu modoka nziza ya Mikoro rihe. Kimira cyane cyane inzego z'ubutabera zo mu Rwanda ndetse na leta y'u Rwanda kuba yashyizeho gahunda y'ubutabera ngo ngubu ariko nanone mbonera no mwanya wo gushimira cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubera ko ubwo benshi bari batekereje cyangwa se baciye n'iteka ku bintu byarangiye yego yababajwe n'ibyabaye nk'umuntu ushyira iterambere ry'umwana w'umukobwa imbere ariko mu bushishozi bwe mu bunararibonye bwe asoza avuga ko yifuza kubutabera bwakora akazi kabo imyaka 16 ntabwo yari guteye ubwoba biba biteye ubwoba of course ariko iyo wizera igihugu cyawe iyo wizera ubutabera bw'igihugu cyawe iyo wizera igihugu cyawe muri rusange ugera ako bakazamo ariko bikarangira nyine wumva ko byanga bikunda ukuri kuzakora yes mu minsi yose waburanaga wahora kuvuga ati ndashaka ko urubanza rwanjye rushyirwa mu ruhame ni igiki wabaga wize none kuri we ku byo wavugaga ati ndashaka ko urubanza rwanjye rushyirwa mu ruhame nta kinini ukuri RSS wayivugaho iki urwego rwakwakiriye kuva mu kwa gatanu umuntu wasurwaga buri munsi comment yawe iki kigo ni kinini urwego rwifungwa n'abagororwa mu Rwanda house comment abantu bose twakiriye bavuye mu hano tubabaza kuri RSS RSS nyine ikora akazi kayo kandi gakora ibintu byiza ibyo nakubwira nuko inzego z'ubutabera zose ndazishimira kuva nafatwa kugezana n'uyu munsi aho nabaga bose ndabashimira kubera ko umuco w'u Rwanda uracyakomeza kandi nizera ko kuri guhora gutsinda Imana imugisha ubugiye ntago ndahamenya neza ariko mukanya rero yes nguko uko bimeze ishimwe Diodone metre imerine nguko uko bimeze metre we wamuburaniye amarangamutima yaramuburaniye Yego. Mureka ajya mu modoka. Akaboko ajya mu modoka. Okay, kwaje. Sawa. Meze rero hano kuri gereza ni ba. Ni nuko. Eze. Mete. Soze metre ndabizi ko mufite akanyamuneza kenshi n'umunezero mwinshi udasanzwe kubera ko ishimwe Diedone uzwi nka Prince Kid yamaze kurekurwa ni umwanzuro w'urukiko ariko nago arataha ngo agere mu rugo gusa turi imageragere turinde ko uyu ishimwe Diedone uzwi nka Prince Kid arekurwa murabizi ko kwa gatanu nzego za leta cyane cyane zimwe na zimwe nyuma ya saa sita amasanga yangaya aziba abakozi babo baba bagiye muri sporo ariko kandi nkuko byagenze kuri ndimbati nago twifuza mwitangazamakuru nanubwo famille Prince Kid yifuza ko yarara imageragere kandi urukiko rwategetse ko ahita arekurwa hano imageragere turi kumwe na Iradukunda Elsa nyaminga rwanda mwaka 2017 ni shuta kadasoka yuyu Prince Kid yabaye nyaminga u Rwanda Miss Rwanda tegurwa na Prince Kid cyangwa n'ikigo yarahagarariye nyuma yaho baza gukorana muri Miss Rwanda ndetse na nyuma yaho biza kuvuga ko bari mu rukundo ndetse na Elsa aza gufungwa azira kuba hari inyandiko yasohoye yiswe inyandiko mimbano yavuguruzaga ibyo abakobwa bamwe na bamwe bari babajijwe bavuze mu bushinjacyaha n'ubugenzacyaha turi kumwe rero imageragere yaje kwakira uyu ishimwe Diedone uzwi nka Prince Kid nago ari bishya kuba Iradukunda Elsa yaza kwakira Prince Kid kuko twamwise intwari y'urukundo mu bihe byatambutse dutanga ingero z'umugore mwiza ukwiye kwizerwa ko yaba ameze nka Iradukunda Elsa
Nago rero inkuru nk'iyi ngiyi yasohoka ngo uyu radukunda Elsa abure kuza kwakira Prince Kid. Haba kuri WhatsApp ye, Instagram yiwe, nawe ibyishimo ni byinshi. Impamvu y'ibi byishimo ni yuko uyu Prince Kid ibyaha yashinjwaga ni ibyaha biteye isoni, bishebeje kandi biteye ipfunwe. Kumva umwana w'umusore w'imyaka 30 na ashinjwa gusambanya abakobwa bujuje imyaka y'ubukure kuva kuri 18 kuzamura kujya kuri 25, kuko Miss Rwanda niyo myaka ndumva bafatiraho ya nyuma cyangwa bafataga igihe yateguraga iyi Miss Rwanda, agashirwa kubasambanya ku gahato ku ngufu no kubahuza ku nkeke. Ni bimwe mu bintu mu matwi y'abantu kubyumva byari bigoye, byari biruhije, naga abantu babishyikiraga ngo bumve ko uyu Prince Kid yakora icyo kintu, tugendeye ku bubogari bwe, tugendeye ku mushinga wa Miss Rwanda yari afite. Nabibutsa ko uyu Miss Rwanda Prince Kid yamaze kuyamburwa, ubwo sinzi ikiri bukurikireho, niba Rwanda Inspiration Backup tari buze kuregera indishyi z'akababaro kubwo kwamburwa Miss Rwanda. Mnanabizi ko yamaze guhagarikwa. Mu by'ukuri ni urubanza navuga ko rugiye gusiga ibibazo byinshi mu mitekerereze, mu mitwe y'Abanyarwanda. Hari byinshi byavuzwe, nago nabirondora, ariko murabizi hari byagiye bivugirwa mu manama atandukanye, hari byagiye bivugirwa ku mbwankoranyambaga, byagiye bivugirwa hirya no hino, bati Miss Jolly arimbuye Prince Kid, abandi bati Prince Kid nyatunyuka gutereta nshuti divine Muheto, abandi bati Muheto yari ikitso Mutesi Jolly yashyize muri Miss Rwanda kugira ngo abone uko arimbura Prince Kid. Ariko urukiko rwanzuye ko icyaha kijyanye no kuba yarasambanyije umukobwa ku gahato ndetse akanamuha ibisindisha, icyo cyaha kitabayeho, ko ibimenyetso byatanzwe abidafite ishingiro. Mbibutsa ko uyu mukobwa wavuzwe cyane kuri iki cyaha cyo kuba yarasinishwa agasambanywa ni Akariza Hope. Bikavugwa ko Prince Kid yamusambanyaga igihe cya lockdown, akamuha amafaranga, yaramwijeje kuzamwishyurira ishuri, none se ubundi umugabo usambanya umukobwa babyemeranyijweho iyo tamuha amafaranga muhiki? Bagabo munsubize iyo muguzi ndaya muziki za amafaranga muziha? Ibyo birazwi. Rero urukiko rwasanze ko mu by'ukuri ibyo n'umukobwa yavuze mu bushinjacyaha, avuga ko yasambanywaga ku ngufu ku gahato, ariko akavuga ko yajyaga kwa Prince Kid akamara y'icyumweru, umuntu akazagaruka Prince Kid akamucyura akamara amafaranga. Rwo rusanga uko gusambanywa ku gahato nabyabayeho, kuko niwasambanya umuntu ku gahato umutahani wabo umuhe n'amafaranga, yewe unamuhe n'ibinini bituma adasama. Sinzi niba icyo kintu muri kucyumva. Ibinini bituma umuntu adasama ukabiha umukobwa afashe ku gahato ku ngufu. Rero urukiko rwanzuye ko ibyo bintu rusanga atari byo, kari amahomvu kuko nta bimenyetso bihagije bihari, ndetse n'icyaha cyo kuba yarahozaga undi ku nkeke amusaba ibyishimisha mubiri kigendeye ku cyaha cyo kuba hari audio yagiye hanze nshuti divine Muheto. Nabyo urukiko rwasanze ayo magambo atabimenyetso bihagije, cyangwa niyo audio itari ikimenyetso gihagije cyo kuba Prince Kid yafungwa. Yasabirwaga gufunga imyaka 16. Yari yaratanze ingwate ingana n'ubutunzi afite, harimo inzu n'imodoka ndetse n'abamwishingira. Yari yaragaragaje ko afite ahantu atuye hazwi kwa tatoro ku butabera, kandi ko ari umuntu ufite kampani izwi mu Rwanda. Nubwo yamaze guhagarikwa yari no gutegura amarushanwa ya Miss Rwanda, ni umuntu wafunzwe. Itangazamakuru uruhande rumwe tumurimiraho itaka, urundi ruhande ruraceceka, urundi ruhande narwo ruramutabariza. Ababanye nawe abari bazi ukuri
bakomeje guha ibiganiro bavugaga ko bamushinja cyangwa ko bafite gahunda yo kumugambanira yewe confidence zari nyinshi kuri bo bavuga ko byo bakoze bumva ari ukuri ko bakwiye kurindira ubutabera rero aka kagambane uyu Prince Kid yakorewe nago tuzi ukuntu tuzagasobanura cyangwa ukuntu tuzamenya mu by'ukuri imvo n'imvano yako cyangwa ingaruka zako gusa igihari nuko Prince Kid yagambaniwe tuvuze ngo ni Miss runaka ituvuze ngo kandi ni nyaminga uhe wagambaniye uyu Prince Kid ariko igihari kigaragara nuko Prince Kid yagambaniwe so turacyamurindiriye nago biba ari ugupfa gusohoka kuko mushobora kugera mu imbere ugasanga komiseri wa gereza nawe uhari usinya ku mpapuro zuko agomba gutaha systeme zitaragiramo neza nabo ngo muvuye muri systeme ariko igihari nuko Prince Kid agomba gutaha ELSA yaje famiye ye yaje muri umuntu we hari aba miss bandi bamwe na bamwe batagiye bamenyekana b'inshuti za Prince Kid harabiganye nawe nabo barahari ni inkuru mu by'ukuri ishimishije kuba akunda Prince Kid ndetse nababajwe n'ifungwa rye abenshi batatinye kuvuga ko ari ifungwa ryakozwe mu kagambane cyangwa ryakozwe hari umupango ugambiriwe reka turekera aha wayavuga nago yayamara ariko ari ELSA arishimye na KID nawe ndizera ko ari nawe yishimye ari ababyeyi be barishimye na family irishimye ariko kandi ndabizi ko namwe mwishimye mugire ibihe byiza weekend nziza mukajyana match ya Ghana ape na gasoji Brazil sijui mugire ibihe byiza rero kandi muhahe muronge mu byo murimo byose mpabwo umugisha.